ejo bundi 2021 nibwo nabonye umumama utuye Nyamirambo ari nawe wajyanye mama aho hantu kwakora amba atujyana ahantu sorry tujyana ahantu bari baturanye no kwa papa yajyaga ambwira ngo nguvuka ku giti ngo rero twe dufite papa dufite na mama ngo nguvuka ku giti umva nyine birambabaje nkumva binteye gushaka papa ntago iwacu hari hahari kwa papa ntago hari hahari ntaho narinzi mbo kugeza n'ubu cyakora cyara amakuru make yamfiteho ariko nta hari hahari papa wanjye yari sogokuru mama wanjye ari nyogokuru kugera n'ubu ngubu guhamagara mama ngo mama biramvuna gusa nubwo ntasanze bahari ariko byibura umutima wanjye wagize ihumure ubu nanjye wambaza ngo mvuka he navuga ko mvuka Nyamirambo n'inzu nayibonye yego aha reka nongere mbasuzire rumbaye ikaze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye reka twizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitondo twizeye ko uyu munsi uri buze kukubera mwiza niba ari nimugoroba kandi nizeye kuri buze kugira ijoro ryiza ngiye nitwa Vitali ni Impemburo TV turi kumwe n'Umukanguzi TV uyu munsi tujye kuganira n'uyu mubyeyi mubona imbere yacu amen mwaramutse neza aramutse amakuru ki mwaramutse mute turashima Imana reka ntangire mbabwira ko murasa neza mwambaye neza urakoze cyane yes aha uyu munsi rero n'uyu mubyeyi tugiye kuganira byinshi tugiye kuganira ku buhamya niwe tugiye kubana uyu munsi tuguhaye ikaze rero ugiye kudukurikirana ari ubwa mbere reka tukubwire ko uyu ni umwanya mwiza kugira ngo mukande kuri subscribe tujye tubana buri munsi kandi nawe wayikoze reka tugushimire hanyuma mwaramutse mute mama turashima Imana ishimwe cyane yego hanyuma rero hari abantu bakubonye ari ubwa mbere reka dutangire twibwira abantu badukurikiye yes ashimwe amen nitwa Agahozo Viviane ndi umubyeyi mfite abana 3 n'umutware yego Imana ishimwe cyane amen yes ku bantu rero bamubonye ari ubwa mbere reka mbabwire ko uyu ni umudamu wa Evangeliste Anisette Niyomugabo yego yes ni umugisha tugize cyane wo kubana n'umudamu we abantu benshi ntibari bamuzi ariko niyo tugiye kubana mu kiganiro cy'ubuhamya reka tumaze tubinginge mumaze mu dusengera Imana yego turagushimiye mwami tugushimiye kuri Imana y'amahoro ugira neza twabonye neza yawe tubona urukundo rwawe tubona gukora kwawe turagushimiye mwami Imana gakiza waduhaye n'iryo shimwe rya mbere tugushimiye ibindi byose ni ubuntu bwawe bana natwe aka kanya umuntu ufungura agakurikirana buno buhamya mwami guhere none n'iteka ryose uzagira aho bumuvana bugire naho bumugeza mushimiye kuri Imana y'urukundo kandi uri Imana igira neza ugira neza papa ugira neza turagushimiye rero bana natwe muri byose none n'iteka ryose amen amakuru ki mumeze mute mu rugo yego turashima Imana yes hanyuma rero watubwiye amazina ariko mwavukiye urakoze navukiye CHK CHK mu bitaro cyangwa mu bitaro bya CHK muri make navukiye muri uyu mujyi yego aha ni naho wakuriye oya navukiye CHK ariko nyuma nza kujya kurererwa Ntara y'Amajyepfo karere ka Kamonyi umurenge wa Runda yego hafi ku Ruyenzi yego aho iyo ushyize muri iryo jambo ngo nagiye kurererwa bisa nkaho byumvikana ko ushobora kuba atari muri famiye cyangwa se atari mu rugo aho uvuka yego nibyo ntago ndi umwana wo muri uyu mujyi ariko narerewe kwa nyogokuru
kubyara mama ari aho ngaho Irunda. Niyo mpamvu nkubwiye ngo ndi umwana wo mu mujyi ariko narerewe aho ngaho. Urumva impamvu? Yego. Bishatse kuvuga ngo navukiye i Kigali, ni naho iwacu niko mbizi, ariko narerewe mu murenge wa Runda kwa nyogokuru. Yego. Ni iyihe impamvu utakuriye mu rugo aho uvuka nyirizina ukarererwa kwa nyogokuru? Ni birebire, ari nayo mpamvu itumye nicaye aha ngaha. Mama wanjye iwabo ni aho ngaho Irunda. Noneho yaje kuva Irunda, bari bafite imiryango myinshi hano i Kigali, aje kwiga inaha Kacyiru niho yabaga. Arangije ibyo kwiga, mama wanjye yari yarize ibintu byo guteka. Yego. Aza kubona akazi, abona akazi i Nyamirambo rero uwo muntu yakoreraga nta mugore yagiraga, ariko yari afite abana runaka, abana arera, urabyumva. Yego. Nyuma rero biza kuba ngombwa ko nanjye ubwo nzamo mvuka, murabyumva uburyo navutsemo. Muri urwo rwego rero abaho ngaha ntwite, ariko igihe kijya kugera mu makuba yagwiriye u Rwanda, ava i Nyamirambo ajya iwabo Irunda. Amaze kumbyara biba ngombwa ko aza kubyarira i Kigali. Ahaba iminsi mikeya, igihe gitoya, arangije aza kongera gusubira iwabo, urabyumva. Yego. Ubwo rero amaze gusubira iwabo nibwo yansize iwabo. Muri urwo rwego nakubwiye ngo narerewe kwa nyogokuru. Yego. Yaje gusubira gushaka umugabo, ngendererwa kwa nyogokuru. Yego. Urererwa kwa nyogokuru. Yego. Urererwa kwa nyogokuru, ni naho wakuriye? Yego, niho nakuriye. Ugeze igihe ushakiye? Oya, narahakuriye, ndiga materineri, pirimeri, segonderi, tronkom nyirangije. Biba ngombwa ko ngaruka muri uyu mujyi nkomeza superiyeri mbi Kigali. Ariko ubwo urumva nyine muri make ntwita mu rugo. Yego. Yego. Niho wakuriye. Umuntu dushobora kwibaza tukavuga ngo kubera iki ariho wakuriye, ese ntabwo wigeze ugerageza gusura papa cyangwa se ngo ubane na papa cyangwa na mama? Bitari igitanga, urumva ntago nimba narakuriye kwa sogokuru, ntago iwacu hari hahari. Kwa papa ntago hari hahari, ntaho nari nzi. Kugeza n'ubu cyakora cyo hari amakuru make yamfiteho, ariko nta hari hahari. Urumva mama nawe yari yishakiye undi mugabo, soko papa nta wari uhari. We yagiye kwishakira undi mugabo. Uratubwiye ko kwa papa nta hari hahari, ntabwo mama yahakubwiye se cyangwa yarahakubwiye urahashaka urahabura? Mama nahoraga mubaza kwa papa ni he. Urumva yarashatse undi mugabo, nkajya njyayo ngiye kumusura nibera kwa sogokuru. Papa wanjye yari sogokuru, mama wanjye ari nyogokuru. Kugera n'ubu ngubu guhamagara mama ngo mama biramvuna, nyogokuru niwe mama, sogokuru niwe papa. Rero najyaga njya kumusura mama, nakuze numva dufitanye beef runaka. Kubw'iyo mpamvu nkamubaza ngo papa yitwa nde, akambwira ngo nzabikubwira. Nkamubaza kwa papa ni, akambwira ngo ni Nyamirambo. Sasufi ntagire ikindi arenzaho. Ubwo rero nakuranye icyo gikomere, nkumva nyine sinkunze mama bitewe n'iyo mpamvu. Ariko nyuma ejo bundi 2014, urumva n'imbere yuko nkingirwa, naramubajije ngo ese urabona nzajya mpora nkubaza izina rya papa? Agira hararimbwira, ambwira ngo ni Nyamirambo. Ariko ntago we wabonaga asa nk'umuntu ufite igikomere, adashaka kwinjira mu bintu nyirizina ngo ambwire uko navutse. Yego. Yego.
muri make impamvu utamenyaga kwa papa ni ukubera igikomere Cya mama. cya mama. Mm. Aha. Hanyuma yaje kukubwira izina. Yego, yaje kumbwira izina ndarimenya, ambwira ko yitwa Bizimungu Emmanuel, mbyakira gutyo nyine. Nyuma ndamubaza ese wambyaye gute, ariko nabimubazaga kugira ngo ndebe ko yabaho pe n'ingambwire. Sogokuru bari barambwiye uko navutse, mama yagiye kwiga, azazanye inda, turamwakira nuko nyine, urumva yarabaye ikivume mu muryango, niwe bwa mbere wari ubyayemo uwo mwana gutyo. Barabyakira nawe abaho ngaho. Yego. Yego. Nese akimara kukubwira izina rye, ntabwo wagerageze kumushaka? Bo abimbwira yambwiye ko yanapfuye, numva mpise ncika intege, ariko nagiraga igikomere cy'umwe muri famiye ntashatse kuvuga isano rye. Yajyaga ambwira ngo we nguvuka ku giti, ngo rero twe dufite papa dufite na mama, ngo we nguvuka ku giti. Numva nyine birambabaje, nkumva binteye gushaka papa. Akimara kubikubwira gutyo, wagerageje kumushaka, ugerageza kumenya ahantu yari atuye, waje kuhabona? Ejo bundi 2021 nibwo nabonye umumama utuye Nyamirambo, ari nawe wajyanye mama aho hantu twakora, atujyana ahantu bari baturanye no kwa papa. Baduha amateka, twaragiye ansobanura ukuntu mama yakoze, ukuntu papa yamuteye inda amubeshya, afite undi mugore wundi, ubwo wari umugore wa kabiri, na mama nawe yaramuteye inda. Nahise numva mama igikomere yari afite. Mama rero yabonye bimucanze, yahise yitahira ajya kumbyarira mu rugo. Nkeka ko ari nayo mpamvu najyaga mpaza ngo kwa papa nihe, akananirwa kubimbwira, kuko nahitaga mbona bayitisha ukuntu, nkanga kwirirwa muvuna. Umugabo wanjye niwe wajyaga ambwira ngo, nahoraga mbibaza mama akambwira ngo ariko mama uzamureke, buriya afite igikomere runaka aba adashaka kukubwira. Mama rero ndamureka, ndavuga ni njye nzabyikurikiranira. Nibwo nashatse ejo bundi mfite umwana wa gatatu, umugabo wanjye arambwira ati ariko wazagiye gushaka abavandimwe. Nibwo nageze i Nyamirambo, ariko nari narabuze nimero z'uwo mama, aho nziboneye rero nibwo nagiye kumureba Nyamirambo, aranjyana ngera n'umama w'umukristo, aransengera, urugendo rwacu ruragize Imana, turagenda. Ambwira ati hari abantu nzi bari baturanye na papa wawe, reka tujyeyo turebe. Turagenda hariya kuri Bauba, neza ni munsi ya Bauba. Uwo musaza niwe wenyine uhari uhacuruza. Yego. Bauba iri hano, harimo umuhanda use n'uwigira imbere gato, uhita ubona akabutike kari munsi y'umuhanda. Umusaza twaragiye tumubaza uwo mama, twagezeyo anyije arambwira ati rero tuje hano ariko hari ibintu runaka tuje kubabaza. Uyu mwana mureba muri kubona nta muntu muzi baba basa? Avuga ati turabona gusa ni inzobe n'iki. Nuko arangije arababwira byose, ababwira ukuntu mama yaje, arabibutsa nabo barabyibuka. Yego. Babona akana gato yamfite, uriya mukobwa mutoya, barambwira ngo asa na musaza wanjye wowe nyine wo kwa papa. Barambwira ati cyakora cyo nujya ujyana amatsiko yo kureba papa wawe ujye wireba, ati murasa. Bambwira amateka ye. Ubwo musaza aba nka hano, papa yari atuye nka hano. Barambwira
bambwira uko yapfuye, bambwira igihe yapfiriye, bambwira aho yavukaga, bambwira ko yavukaga ku Gikongoro. Nyuma umusaza yanambwiye atava no ku Gikongoro, ni njye namuzanye. Ageze anyereka n'inzu yari yaramuhaye abagamo, nuko anyereka n'aho yaje kumuganiriza, arahagura inzu arahubaka. Ariko ubwo nyine ngirayo nasanze yarahagurishije. Muri make ejo bundi rwose nibwo numvishe ngize kuraje zo kubashaka, gusa nubwo ntasanze bahari ariko byibura umutima wanjye wagize ihumure. Ubu nanjye wambaza ngo mvuka he, navuga ko mvuka i Nyamirambo n'inzu nayibonye. Yego yego, Imana ishimwe ko uhabonye. Hanyuma uwo musaza akubwiye ko umwana we mutoya asa na musaza wawe. Yego. Bo ntabwo wababonye nubwo asanze batakihatuye, ariko bo ntabwo wigeze umenya ahantu bari ngo mubonane. Bo umusaza yambwiye ko umukobwa mukuru yashatse ngaba aba Kicukiro, Nyanza ya Kicukiro. Gusa nabo ngo ntibazi amazina yabo, bazi utubyiniriro. Bambwiye ko umukobwa bajyaga bakunda kumuhimba Nzacari. Bamwitaga Nzacari. Nzacari Njagari. Bajyaga bamwita Njagari. Yego. Ako ni akabyiniriro kiwe. Ubwo rero bambwira ko uwo mukobwa ashatse ngo abyaye. Nabo barakekaga, urumva ntibabizi neza, baheruka bakiri abana. Urumva mama wabo yari amaze gupfa na papa wabo amaze gupfa, ngo bajya mu kigo cy'imfubyi. Bavuyeyo buri mwana bamaze gukura, buri mwana amenya ibye, baragurisha dukeya bari basigaranye baragabana. Ubundi umwe acukwe n'udacukwe, ubwo wenda nk'abavandimwe bagira aho bagasurana. Ariko uko ari batatu, usibye uwo nguwo wubatse, uwo muhungu nawe bambwiye ko abi Gikondo. Nawe bambwiye ko yitwa Habimana, ariko nibyo bamuhimbaga. Hanyuma umukobwa mutoya wa gatatu nawe bambwiye ko yitwa Ngabire. Ubwo urumva ayo ni amazina bo bibuka nk'abantu nyine bakuru. Yego. Bambwira ko uwo mukobwa mutoya abi Nyamirambo, ni nawe uwo mubyeyi yari yambwiye ati njya mubona, ndamutse mubonye namwaka nimero nkaguhuza nawe ukamenya abavandimwe bawe. Bahari abana bagira umutima mwiza, papa yagiraga umutima mwiza, yakundaga abantu. Byanga bikunda nawe bakubonye bakwishima kubona umuvandimwe wabo. Yego. Yego. Harya batubwiye ko papa yitwaga Bizimungu Emmanuel. Abantu badukurikiye aka kanya, ushobora kuba uzi rimwe muri iri zina rivuzwe. bakundaga kumwita Rutuku, yari umusuderi Nyamirambo. Yego. Tujya tubukunda kubona abantu benshi bagiye baziranye n'abantu batandukanye. Ushobora kuba uzi rimwe mu izina rivuzwa aha hantu, nyaboneka duhamagare. Turaza gushyiraho nimero, muraza kuzibona hasi. Turaza kuzishyiraho za Makeyira, turazishyiraho, muraza kuzibona. Mushobora kumuhamagara cyangwa se natwe mukaduhamagara kugira ngo abone umuryango we. Yego. Ariko ntacyo, reka tuvuge nk'Imana ishimwe ko amenye umuryango ahantu wari utuye. Yego, narahamenye, byarananshimishije cyane. Urumva wahoraga ambwira ngo mvuka ku giti, ubu aka kanya noneho duhuye nambwira nti tugende makwereke noneho ntago mvuka ku giti kugeza izi saha, noneho mfite aho mbarizwa. Yego, nakundaga kubirataho. Nkimara kumenya ko ari Nyamirambo, nkababwira ngo ngende umwana wo mu mujyi, nta wundi umwana wo mu cyaro. Yego. N'abantu bose rero bambona muri quartier, bavuga hako uyu mwana. Nabo bagahora ngo bakundaga kubaza mama
kako se nyine reba ukuntu usa noneho imagine nkiri umwana uko nasaga. Bakundaga kubaza mama ngo yambyaranye n'umuzungu. Mama ngo hari igihe yagendaga mu modoka aje i Kigali, habona Ruyenzi na Kigali ni hafi, ari mu modoka ngo bakamubaza ngo nyina w'uwo mwana ari kandi ari wo mufite. Noneho akababwira ngo n'uwanjye, ariko ntibabyemere kuko mama wanjye arirabura. Arirabura gusa si cyane, mbese asa nk'ukusa Saravitari. Urumva rero mama we rero, urumva ibyo bikomere byose, ariko byibura yumvaga ngo atewe ishema n'umwana byibura afite. Yego ntabwo biba byoroshye kubw'ibikomere yagiye ahura nabyo, yagiye anyuramo. Niyo mpamvu atabikubwiraga. Naje kumwumva nkurikiranye ayo mateka y'uwo musaza ntazi, naje kumwumva numva ngiye mu ruhande rwe, numva afite rezo, ariko kamemu ko nari maze kuba umuntu mukuru maze no kubaka, wenda yari kuba open akambwira, ariko buri muntu wese afite uko ajera umutima we n'amarangamutima ye. Ubwo rero nibwo naje kugira aho anansaba n'imbabazi, ndanamubabarira, numva nawe siwe, numva impamvu, mbona niyo mpamvu nafashe umwanzuro wo kuvuga ngo noneho ubwo mama we agifite igikomere runaka, noneho ngewe amaze kubohoka, na mama ni umukristu, noneho na mama ko ari umukristu, reka dusabane imbabazi tubirangize, ku buryo na Kristo agarutse nta rubanza rwaba ruri kuri ku muntu. Noneho ngewe sasa ahubwo ninjira mu nshingano zanjye bwite kubashaka. Numva mama nimba ari Irunda, ngewe ndi i Kigali, kandi naho ari i Kigali numvisha ari hafi, numva ari ngewe nkwiye kubashaka. Yego. None se nta gafoto kumwe muri bo wenda waba ufite baguhaye? Oya, nta foto mfite. Nanjye numvaga ikindaje inshinga, ari nayo mpamvu yatumye, kuko namenye amakuru kera ko yapfuye papa, ariko ndavuga noneho reka nshaka abavandimwe. Noneho wenda bavandimwe nimbabona, wenda bo bazanyereka n'ifoto ya papa. Niyo mpamvu nawe byibura ninjya ngira n'ikirori runaka, dere turabyara, ejo tuzaba dufite abakwe n'abakazana, ejo umwana atazanasanga yashyingiranwe, wenda n'uwagakwiye kuba ari mubyara we cyangwa ari mushiki we. Niyo mpamvu ejo ninjya n'ikirori, nanjye ngire abantu runaka mbona, mvuge ngo aha ngaha noneho nanjye ni mukuru wanjye, ni musaza wanjye, ndabafite aha ngaha. Yego. Hanyuma turaza kongera kuhagarukaho, turimo turasatira umusozo, ariko reka duse nk'abasubiye inyuma ho gatoya. Yego. Ukuriye kwa sogokuru, ubu ari bo uzi nka mama na papa, wakuriyeho mu buzima bumeze bute? Nakuze mu buzima, reka mvuge ngo ni bwiza, kuko kandi ni bwiza, kuko nakuze nta kintu nigeze mbura na sogokuru cyangwa nyogokuru. Vita, nkubwira ikintu kimwe ushobora gutekereza ko, urabona mu cyaro abana bajya kuvoma, njyewe nari ndi umutesi. Umunsi wa mbere nibuka nagiye kuvoma, nigaga mu 6 primaire, nabwo najyanaga akajerekani ka litiro 5, niko najyanaga kuvoma. Urumva ubuzima nari ndimo bwari bwiza, mfite sogokuru nkunda cyane, nta nubwo yashaka kubona ndira. Vuga ati nk'umuntu mukuru, avuga ati umwana ufite igikomere kimeze gutya, tuburamutse tumufashe nabi, noneho na mama yaransize ndi mutoya, nsize mfite imyaka 1 ajya gushaka undi mugabo. Urumva byari kuba hari ikindi gikomere bari kuntera ku mutima. Ubwo rero sinakubeshya ngo nakuze nk'amata, nakuze abana bo mu cyaro bizi bigoranye, ariko sinaburaga umugati wa mu gitondo cyangwa irindazi no kujya ku ishuri. Ndibuka niga muri tronkome, nagize ikibazo cy'igifu, ariko buri gitondo najyaga ku ishuri njyanye amata. Urumva rero nari mbayeho neza, ntabwo nababeshyera pe. Yego.
hanyuma se nk'iyo wajyaga gusura mama aho handi yashatse abavandimwe bakwakiraga gute? mfite barumuna banjye barankunda kandi mbese bose batinya kubona amarira yanjye kugera no ku mugabo nshatse. Ni abantu nyine baba bumva nta gikomere nagira, banga kubona amarira yanjye. Bose rero barankunze, bamfata nk'umuvandimwe, ahubwo njye numvaga nta kintu mfana nabo. Umva na bifu nayo mfitanye na mama, numvaga nta kintu mfana nabo. Ariko nyuma nyine nza kureba ko ari ibya bwana, mbona nibo bavandimwe mfite, maze no gushaka bakansura, naba nagiye kubyara bakaza bakamba hafi, mbona bo kuri bo babonaga ndi umuvandimwe ndetse wa hafi cyane, bakajya birata no mu bandi bana ngo twe dufite mukuru wacu w'umuzungu. Ariko njye nkumva ntibimfasheho. Urumva bo barankundaga ariko njye bitamfasheho. Ariko ubu narakijijwe, byararangiye, byari iby'ubwana. Imana ishimwe cyane. Amen. Hanyuma rero urakuze, ugeze n'igihe cyo gushaka nk'uko bitubwiye muri 2014 nibwo wamenye izina rya papa. Hari ukuntu umuntu icyo gikomere kimukurikirana, ndetse ajya no gushaka umugabo akamubaza ngo amazina y'ababyeyi wenda bagiye nko kwiyandikisha ku murenge. We ntibyigeze bikubereye inkomyi cyangwa se inzitizi mu rugendo rwa fiançaye? Nta byambangamiye kuko urumva iyo uri muri fiançaye n'umuntu muribwirana mukamenyana. Yego. Rero twaraganiriye, arabyumva, arabyakira cyane ko nawe twari tumeze nk'aho buri umwe abonye umubyeyi. Njyewe undi nakuze numva ko umugabo nzashaka azaba mu cyimbo cya data. Yego. Ariko kandi si uko ntari mfite data, kuko sokuru inshingano zose z'umubyeyi w'umupapa yubahiriza ku mwana zose yarazikoraga. Yego. Ubwo rero umva umugabo naramuganirije, ahubwo njye ni nkaho yambwiye ngo nimbe nawe. Kuko njye nawe mfite umuryango nyumva. Ibyo rero ntabwo yabitinzeho, gusa namubwiye uko navutse, uko nakuze, uko narezwe, kugera n'ubwo namumenye. Yego. Urumva rero twageze mu gihe cyo kugira gushyingirwa abizi, kugera n'ubwo mu rugo nta kibazo. Kandi nawe dutangira nakubwiye ko ari we wampaye motivasiyo yo kujya kubashaka. Njye numvaga ari ibintu nyine, nabonye papa, nabonye musaza wanjye mbyara umwana wa kabiri, nabyaye umuhungu, numvishe mbonye musaza wanjye, mbyaye imfura, numvishe mbonye murumuna wanjye cyangwa mukuru wanjye, mbyaye wa gatatu numva mbonye masenge. Mbese mbyaye ibitsina byombi numvaga mfite n'umugabo yari papa, imfura yacu ari murumuna wanjye cyangwa mukuru wanjye, umuhungu wa kabiri aza ari musaza wanjye, umwana wa gatatu we numva ni masenge. Ni bya bindi byose byo hirya nafite. Urumva rero mbona nta kibazo nigeze mpura nabyo. Yego. Yego. Aha, ukimara kumenya amazina ya papa, hanyuma ukaza no kumenya ko yapfuye, agapfa utamuzi nawe atakuzi, wabyakiriye gute? Wumvishe umeze uti? Narababaye, ndababara kugera ubwo hari igihe namaze icyumweru nirirwa ndara. Ari nubwo nahuraga n'ibibazo mu buzima nkavuga wiyongera data ndi Kigali. Yego, n'ubundi buhamya buzaza. Ndi Kigali igihe nahuye n'ibibazo ndavuga wiyongera data, cyane ko ari ni Kigali. Ubu nanjye mba ngiyeyo nkaryama, kuko hari ahantu nabaga ndi kwiga superieri, ahantu nabaga kwa mubyara wa mama. Ndibuka njya muri stage, dusoje stage nasabye uruhushya, ndabwira ntituri butinde, hano twakoreye stage baduteguriye ikirori, turataha dutinze. Uwo munsi nza, kandi numva nari nasabye uruhushya, bugiye kuba iw'abandi harahanda.
nari nasabye uruhushya nawe bateguje uwo munsi nzabandaje hanze. Muri icyo gihe nibwo namaze icyumweru ndarandira nirwa ndira, numva nifuje kumenya kwa papa, numva ndakariye mama. Urumva ubwo byari imbere ya 2014. Numva ndababaye, numva nongeye nsubiye hahandi gutekereza byinshi. Ubwo rero muri make byarambabaje pe, byarambabaje siniyemera. Byarambabaje. Gusa numva ngumanye ishyaka ryo kuvuga ngo nzabashaka mpaka. Ubundi njye numvaga nzanyurwa ari uko banyeretse aho bamushyinguye, numvaga aribwo nzanyurwa. Byaba ngombwa hari ubanze bibaye ngombwa nanamusangamo nkareba no ariko ntibyakunda. Numvaga ibyo byari ibya bwana. Kugera ubu ngubu ngize amahirwe nkababona bakaza tukicarana muri sari wanjye tugasangira icyayi. Ye baba we bitanategura ikirori ubanze. Imana yo mu ijuru niyo yanshyigikira nayo ikagitama bano umuntu wese, kuko urumva wari umunsi w'igitangaza kubera umuntu wavutse ukamugora ukabyara gatatu utazi abavandimwe, utazi n'ifoto ya papa wawe. Hari igihe cyageze nkarwara nkababara nkabwira Imana ariko Mana ubu koko wemeye ko ngiye gupfa ntabonye abavandimwe. Ubwo rero urumva nyine ni igikomeye kiba kiri aho ngaho. Iyo ugize n'akantu kagukomeretsa runaka ku ruhande, hari igihe umuntu umwe niwe ugiye ukunda kumbwira ngo ikintu kikubaho ugakira, ariko inkovu yacyo uhora uyibona. Ubwo rero urumva hari igihe akantu runaka kambaho kagashima inkovu. Urabona inkovu nayo hari igihe iryana. Iyo warwaye igisebe kigakira, inkovu ikagumya iri aho ngaho ari nini, nayo hari igihe igera ikakurya ugashima. Ubwo rero nanjye hari igihe mpura n'ikintu nkumva gikubiseyo. Yego. Inkovu barya bavanga inkovu iryana cyane kuruta n'igisebe. Niyo mpamvu buriya iyo ntangiye kubivuga nyine umubabaro uragaruka, amarira akaza. Ubwo ni inkovu ibindi. Ariko reka tugire ibyiringiro by'uko abavandimwe uzababona. Ni ukuri kandi Imana ishimwe ko wamenye ko bahari. Kandi ibyiringiro ndabifite no kuba narahamenye nkamenya ngavuka ku Gikongoro. Nahise numva ngize ishyaka, numva najya no ku Gikongoro. Numva namenya karitsiye neza nkinjira. Urumva nubwo abantu bapfa ariko ntawapfira gushira. Ntihabura wenda na nyirarume cyangwa habure nyirasenge cyabure nyina wabo cyahabura iki. Numva byibura mbonye umwe muri bo bafitanye isano y'amaraso n'abanyuzwe. Reka twizere ko uzamubona. Reka tubyizere. Umuntu udukurikiye aka kanya ugeze ahari kureba kino kiganiro, reka twongere tukubwire ko byaba ari umugisha turamutse mama Kayira ahuye n'abavandimwe be. Iki kiganiro ushobora kugisharinga, cyangwa se waba ugize izina rimwe uzi mu mazina yavuze ukamuhamagara cyangwa se ukaduhamagara, hanyuma tukagerageza kugira ngo ahure n'abavandimwe be, kandi turabyizeye ko bizakunda. Turabyizeye cyane. Hanyuma kugeza uyu munsi niki kintu ushimira Imana cyane? Ikintu nshimira Imana nuko yampaye umuryango. Urumva mfite papa, mfite masenge, mfite musaza wanjye, mfite na mukuru wanjye cyangwa murumuna wanjye. Uwo ni Kayira na Hiro na Gaera. N'umugabo wanjye. Yego. Niyo mpamvu ndabubaha cyane. N'umutware wanjye njya mbimwibutsa nkamubwira nti kuko ukwiye gukora inshingano zirenga izo kuba umugabo ukagerekaho n'iza papa. Hari igihe arwaye kanseri ajya kwivuza mu Buhinde. Yaransize mfite Hiro na Kayira ariko ntwite. Noneho igihe cya anniversaire kiragera, nohereza message kuko
byari ibihe bigoye. Mm. nta telefone ya WhatsApp nari mfite. namuhaye message, hari umuturanyi wanjye twanje yari afite agatelefone gato ariko gafite WhatsApp, Mm. akaba ariko tujya twandikaho mu message, mwifuriza umunsi mwiza w'amavuko, ndamubwira nti Imana ntabwo yagutwara, uri papa wanjye, ntabwo Imana yagutwara nonaha, ndabizi neza ko uzagaruka, ntago hari byinshi ugifite byo gukorera Imana. Kandi koko nyuma yo kuva kwivuza, Imana agiye imukoresha iby'ubutwari mbona bifite itandukaniro n'ibya mbere. yakoze uko yavugiraga Imana nabonye ko harimo impinduka. Yego. Ubwo rero icyo gihe numvishe ko ari nka papuriyo agiye kwivuza, numva ndakomeye, numva ntacyo azaba. nshingiye ku isezerano nari mfite ry'Imana, numvishe nta kintu azaba, numva ni papa nyine, nk'uko nabikubwiye. nyine urumva kugera umwanya pe mfite ishimwe, nubwo ntarababona, ariko nabo nubwo nababona ntago bazi uko navutse, ntago bazi uko nabo nta nubwo bananzi, nta nubwo bazi nimba mbaho. urumva ntabyo bazi, bashobora kuba batabizi, ntabyo bazi. ndabizi neza ko ntabyo bazi, kuko nabo umuntu ufite umutima wa kimuntu aramutse abizi akamara imyaka yose atarifuza kubona uwo muvandimwe we, ndatekereza ntabwo mu banyarwanda hakibaho abantu bafite uwo mutima, ntabwo babizi. urumva nabo nyine njya mfotora iyo foto umunsi babimenye. Yego. umunsi se wenda bo ko bari bazi wenda isura ya papa, mbese mbafite ibibazo by'amatsiko nzababaza, gusa ngire emosiyo cyane y'amarira. sinzi nyine uwo munsi ndawukumbura, hagiye ngukumbura nkahita nibaza noneho ku munsi w'impanda bizaba bimeze bite, nimba ari abavandimwe b'amaraso Kristo we wadupfire ku musaraba. mwumva nyine hari ibintu byinshi bintera amatsiko. Yego. akoze Imana izamfashe nanjye uwo munsi nzabe mpari. nakubwiye ngo Imana izamfashe nyine bizabe byaratekanye bimeze neza, nzatumira abantu dukora ikirori. Yego. Reka twizere ko bizakunda cyane. Amen. hanyuma byiteguye gute nyine kubakira? nyine nanjye njya mfotora iyo foto nkumva sinzi ukuntu nzitwara, gusa wenda amahirwe mfite nuko muzaba muhari. nuko muzaba muhari, ariko bizanshimisha kubabona bizanshimisha. mbabaze uko papa yasaga, mbabaze uko ibyo yakundaga kurya, mbabaze ibyo yakundaga gukora. gusa icyo nzi cyo namaze kumenya ko nuko yari umusuderi, ubwo ayo makuru yo nyibitseho. Yego. mbabaze ese yitwaraga gute nk'umupapa. Yego, ndumva afite byinshi byo kuzabaza, uri kumenesha ibanga. birashoboka ko bashobora no kureba kino kiganiro. Of course. Yego, birashoboka cyane. kandi umuntu udukurikiye aba habaye hari umuntu ufite nimero ye, kino kiganiro yakimwoherereza. cyane rwose. yakimwoherereza kuko turumva tubyifuza cyane ko uzabona n'abavandimwe. isaha y'Imana yigeze, nubwo byaba bimeze bite, byanga bikunda umugambi w'Imana urasohora ku muntu. nicyo nshingiraho nizera. Yego. ko urumva aho yadukuye, aho yaturindiye, ibyo yaturindiyemo. abenshi bahitanwe n'inda ariko mbyaye gatatu, hari benshi bapfuye bishwe n'indwara runaka, ariko njye ndacyariho. icyo nicyo kimpa icyizere ko nzababona. rya sengesho ryanjye nahoraga nsenga ngeze mu gihe cy'umubabaro, Imana ikemera ko ntaha mbabonye. Yego. Imana ishimwe cyane. Amen. hanyuma rero ukimara kumenya aho bari batuye, ukimara no kumenya n'amazina yabo babitaga mbere, birumvikana ko hashize igihe hari ukuntu abantu bahindura amazina cyangwa se
bibaho. Ariko byanze bikunze ntabwo umuntu ashobora kwibagirwa izina yitwaga mbere. ego N'abantu tuba twarakuranye buriya bazi amazina batwitaga kera. Abantu bajya banyita akazina ka kera ariko sinakavuga. katubwire cyangwa uraza kukambwira inyuma ya ndaza kamera. kukubwira inyuma ya kamera. Yes, bivuze ngo byanze bikunze rero ku bantu badukurikiye aka kanya tujya dukunda kubibona, mujya mukunda kuduhamagara, hari amakuru y'abantu runaka mwamenye n'uyu munsi muze kuduhamagara. Yego. Ukimara kumenya amazina y'abavandimwe, ukimara kumenya aho bari batuye, iyo makuru wayagejeje kuri mama? Ego mama narabimubwiye ahubwo numva aranshyigikiye. Ariko na mbere yaho yarambwiraga se ko tuyi Kigali ko uri hafi uhazanyarukira Nyamirambo. Ndamubwira se mama nambwira se ko noneho byarangiye nta bifu tugifitanye wazangira Nyamirambo. Ambwira ariko reba ahantu mperuka 93 urumva aka kanya k'i Kigali bubaka namenya ncaye. Ndamubwira nti rero ngiye ko nabaye mu mujyi cyane, nabaye w'umujyi ntacyo ngewe nzagenda mbaza uzandangire. Andangira aho ngaho, andangira icyapa cyari kunyobora ni Baoba. Arambwira ati ni munsi ya Baoba neza. Arambwira ati ariko ubu sinamenya aho Baoba. Nkambwira nti ngenda hazaze tujyane. Arambwira se nyine ukumva biramugoye. Ngize amahirwe rero mbona nimero z'uwo muntu wari wamujyanye gukorayo. Urumva we amakuru yaho yose arahaturiye kuko icyo gihe nanagiyeyo umuntu wese twageragaho yarambwira ati uyu n'umwana wa runaka, bose bagahita batangara ngo nanjye ngo nashishozaga nkareba umwana asa nande. Ariko urumva rero nagiye ndi umumama nambaye nyine metse, ariko nk'umuntu mukuru kukwita umwana ntago bitunguranye. Yego. Urumva rero nagize amahirwe yo kubona uwo muntu. Ubundi numvaga nshaka kujyayo umunsi umwe bikanzamo, undi bikangumamo mu mutima. Urumva umugabo niwe wampaye motivation. Yego ndagenda nuko nyine. Yego. Ariko nawe yanshishikarizaga kubashaka. Ambwira ngo papa wawe yari afite imitungo, yari afite ibiki. Urumva nk'umubyeyi we yari afokasinze ku mafaranga, ariko ngiye nkumva babonye bakanyereka byibura ifoto ya papa ntabanyuzwe. Yego. Ntabwo ari abantu benshi bakunda kugira kino gikomere ngo babe bagifite umutima wa kimuntu nk'uwo ufite umutima wo kubabara, umutima w'imbabazi. Ntabwo ari benshi. We niki kintu kiguha imbaraga zo kugira umutima wo kubabarira n'igikomere wagize? Navuga ko kiri kugenda gikira uyu munsi ariko kitarakira burundu. We niki kigenda kiguhereza uwo mutima wo kugira imbabazi zihuza? Icya mbere nuko ndi umukristo. Icya kabiri iyo ntekereje wenda ibintu umuntu aba yaranyuzemo, ibyo nanyuzemo kugera izi saha nkaba ndi umuntu ukomeye Imana yabwira ngo mwana wanjye ndagukunda. Ntekereza ko kuba narababariwe ntacyo natanze, kuba ngiye nanjye nababarira nta kindi binsaba. Ngiye rero nubwo utaza kunsaba imbabazi, hari ikintu runaka wankoreye kikambabaza cyane, nihutira kukubabarira ntekereje kuri Kristo. Nihutira nanjye kukubabarira kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nutababarira ese uzajya mu buhe bwami bw'ijoro? Ntabwo. Ni icyo ngicyo rero kintera kubabara, nuko ndi umukristo. Ikindi nuko nakijijwe kandi nanjye nababariwe. Yego. Noneho byongeye ku mama, undi iyo uri umukobwa ukajya kunda indika kurya bwa kabiri, indika kurya bwa gatatu, nubwo waba nta mutima ugira uhita wihutira kumubabarira. Gutekereza nawe umubabaro yagize ugahita wumva kumubabarira ni ngombwa cyane. ko icyo kintu nawe wumva ko nawe maze kumenya ko papa yapfuye, ntaramenya n'icyo gikomere, nkamenya uko papa yapfuye, numvaga aho bigeze ndi kumurenganya. Nawe ntacyo atagakoze yakoze. Yego. Yego. Yego.
aha ukuze ukoranye n'icyo gikomere, ariko Imana igenda iguhereza imbaraga ndetse n'izo kubabarira. cyane. Nk'iyo wenda tuvuge wigaga cyangwa se muri karitsiye kwa kundi abana baba bari kuganira, bakakubwira nk'ayo magambo nk'uko babitubwiraga ngo kuvuga ku giti kize. Njye ikintu cyankomezaga cyangwa kikampa n'imbaraga, kuva kera nabwiraga Imana nti Imana se uzamfashe. Nakuze ndi umukatolike, nakiraga agakiza 2012. Urumva muri ubwo bukatolike bwanjye bwo najyaga gusenga, nabwiraga Imana nti Imana uzamfashe, sinshaka kuzabyara umwana w'ikinyendaro, uzampa ubukwe, mpuzamarira mama, mukureho igisebo yazanye mu muryango, ikindi uzampe umugabo uzambera data. Umva niyo ntego no mu byo nakoraga byose no mu buzima bwanjye bwose, ikintu cyitwa ngo ndabyaye, ko navuga se ndamutse mbyaye umwana akagira igikomere nk'icyo mfite ntabone, cyane ko nakuraga mbona nabo ngana nubwo babimbwiraga nk'uwakundaga kubimbwira, ise na nyina bari baratandukanye, nkambwira nti nimbe nanjye sinzi aho mvuga, ariko se wowe bafite bakumariye iki? Ubwo rero urumva nakuranye iyo ntego mvuga ngo uzandi, nacyo cyane urumva byanteye imbaraga zo kugera cyangwa zo kuba uwo ndi ubu ngubu, kuvuga ngo Mana uzamfashe nzakore mariage. Yego, Imana ishimwe ku byabaye. amen. Imana ishimwe cyane. Hanyuma turimo turasatira umusozo, hari abandi bantu benshi cyane bagiye bagira ibyo bikomere, tujya tubabona baduhamagara, tubona babyandika mu makomenti. Iki kintu wababwira aka kanya? Ikintu nababwira ni ukwihangana, ikindi bakegera Kristo, kuko Kristo amara umubabaro, araguhumuriza, akakubwira ngo mwana wanjye ibi n'ibi, ukabona ko we Imana igukoreye ibirenze iby'ababyeyi bagakwiye kugukorera. Ikintu nababwira ni ugusenga. Gusenga bimara umubabaro, gusenga biraruhura. Iyo wibutse ko ufite papa utajya upfa, yego, umutima urakomera ukavuga ngo nubwo nababarira muri iyi si, ariko hari aho nzagera nkabana n'umubyeyi iteka. Ab'umubiri n'ubundi barapfa bakagenda, ariko Kristo yapfuye rimwe arazuka, ubwo ntazongera gupfa iteka. Ndetse n'Imana ikuba hafi cyane, ko avuze ngo ndi se w'imfubyi. Ubwo rero twe dufite ingingo iturengera mu ijuru. Yego, nibakomere. Yego, nibakomere cyane. Hanyuma aka kanya wenda wasanga abavandimwe bari kudukurikira, yego, ni iyihe message wabaha bari kureba kino kiganiro? nababwira ngo nibihutire kumbona. Yego, nibihutire kumbona, ndabakumbuye nubwo ntabazi, mbakunda ntabazi, ndabakumbuye kandi sinzi gusa nibihutire kumbona nanjye mbabone, tugire ibyishimo. Nubwo umunezero wuzuye tuzawubonera mu ijuru, ariko no mu isi Imana igitonyanga. Yego, uratonyanga umunezero tukawubona, nzanezerwa cyane nimbonana nabo. Yego. Hanyuma rero turimo turasatira umusozo, mu by'ukuri dukurikije ukuntu turi kukubona, turabona burya hari ukuntu uganira n'umuntu ukabona nubwo yakize igikomere ariko biracyahari. Twe turimo turabona rwose ibikomere biri gukira mu buryo bugaragara. Niki washimira Imana kubw'umugabo Imana yaguhaye, cyangwa niki washimira umutware wawe? Ikintu nashimira Imana ku mugabo wanjye ni uko mu buzima bwanjye ntago yigeze antererana. Nta nubwo yigeze wenda ngo habe ikintu runaka ngo abinyurireho. Mbese ntago yigeze ankomeretsa ku bijyanye n'icyo kintu.
Imana imuhe umugisha. ni ukuri pe Imana ihumuye kandi Imana ihumuye Yego. kandi Imana ihumuye. Mbo ikindi namushimira yambere umubyeyi, ntacyo mushinza atakoze yari gukora kugera izi saha. yambereye papa, yambereye papa, ransengera cyane ko njye nanakijijwe nyuma ye. Urumva ndi umwana, mbese meze nkaho ndi umwana mu gakiza. Yambereye inkomezi muri uru rugendo, nta kintu namushinza. Yego. Yego, kandi urumva ikirenze kuri ibyo niwe wampaye motivasiyo yo kujya kubashaka. Yego. Yego, wanze iyo biba ngombwa afite n'umwanya twari kujyana. Yego. Imana imuhe umugisha cyane. Imana imuhe umugisha pe. Yego. Yes. Hanyuma rero turimo tutasatira umusozo, ariko hari umuntu ushobora kuba yagira amakuru runaka amenya, yababona gute? Mfite telefone. Ikindi kirenze kuri ibyo, cana Mukanguzi niyo mutware wanjye. Urumva dufite aho tubarizwa muri make. Yego, nimero yanjye nayibaha. Yego. Ni 078 46 60 611. Yego. Yego. Aha, ku bantu rero bashobora kugira amakuru bamenya, bashobora guhamagara iyo nimero, cyangwa se akanyura ku Mukanguzi, cyangwa agahamagara nimero yacu. Byanze bikunze amakuru ya mwayamenye iyo 30. Yego. Ndatekereza ko amakuru yahita rwose, kandi bihutire kubikora, yihutirwa. Yego. Yego. Ya, hanyuma Makera, turagushimira cyane ku mwanya waduhaye ukaduha buno buhamya. Murakoze cyane. Kandi reka dushimire Imana ko yabanye nawe, ikagushyigikira, ikaguha umutima ukomeye, ndetse ikaba yaranakweretse direction ya famille yawe. Yego. Yego. Imana ishimwe. Niyo guhabwa icyubahiro. Yego. Aha. Hanyuma rero sinzi niba hari message wagenera abantu muri rusange baba badukurikiye, cyangwa se abakunzi bacu, haba hari message wabageneye kubaha. Ikintu urumva ntabwo cyabura kamemo nk'umuntu w'umukristo. Icya mbere ni ugukizwa cyane muri iyi minsi. Ikindi cya kabiri ni ugusiganirwa aho Kristo ari, ko ariho tuzabona amahoro, ko niho haba abadapfa, niho haba abatarwara, niho haba abadahura n'intambara nyinshi duhura nazo turi muri iyi si. Bagerageze abakristo n'abatari bo bakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Niwe buhungiro bwacu, niwe twizera tukabona amahoro, niwe bwugamo, niwe shingiro ryo kubaho muri make. Icyo nababwira ni ukugerageza gukiranuka, bagasaba Kristo akababashisha, kuko ari utanga imbaraga muri byose. Yego. Yego. Reka tugushimire wari udukurikiye. Uyu ni Umukanguzi ndetse n'Impemburo TV. Uyu munsi twari turi kuganira na Mama Keira aduha ku buhamya, ndetse ni ubuhamya butoroshye, yaba kuri kubuvuga ndetse natwe turi kubwumva ntabwo bworoshye, ariko ugize amakuru umenya n'ubundi tubisubiyemo, wahamagara iyo mirongo yatanzwe haruguru. Hanyuma rero reka tugushimire wakoze subscribe ubana natwe buri munsi. Nawe utarayikora, uyu ni umwanya mwiza wo kugira ngo tujye tubana ibiganiro byacu ujye ubibona uri mu ba mbere. Hanyuma Mama Keira, reka tukwinginge n'ubundi dusengera Imana dusoza kino kiganiro. Turagushimiye mwami, tugushimiye kuri Imana ibanye natwe, tugushimiye kuri Imana idukomeje, tugushimiye kuri Imana hari benshi bagiye kumva bongeye gukomera umutima. Tugushimiye kuri umwami w'amahoro, tugushimiye kugira neza ku manywa na nijoro. Mwami, twakwikomejeho, twabonye amahoro, tukuyobotse, tubona ibyiringiro muri wowe, kandi dufite ibyiringiro ko tuzakubona amaso ku maso. Nuhabwe icyubahiro. Sengeye abantu bose bakurikirana izi cano, ujye ubaha ihumure mu mutima wabo. Mwami Imana, ujye ubasura, ubagirire neza. Abareba ijambo ry'Imana ku Mukanguzi ndetse no ku Mpemburo bajye bagira amahoro yuzuye,
kandi mwami wongere abakizwa ugabanye umubare w'abarimbuka kuko ushobora byose. Iyi si dutuyemo ni wowe uyitegeka mwami. Twizera neza ko hejuru yawe nta yindi mana ihari, niyo mpamvu tukwizeye ko ushobora byose. Tugushimiye n'ubundi ko ukomeje kudushoboza kuba muri iyi si no kuyikiranukiramo. Urakoze, ni mu izina ryawe ryera, amen. amen.